Aba banyeshuri batandatu bavuye mu basaga 118 barushanijwe bavuga ko kuba bahawe iyi buruse n'iyi kaminuza bizabafasha gukurikirana amasomo yabo neza nta birantega bafite bagashimira ubuyobozi bwayo. Nitwa Irans Shekina. Byonyine bizamfasha kuhagura ubukerarugendo byaba ari mu gihugu cyanjye cyangwa hanze, kandi ino scholarship nimfasha nkaba ntafite ibyo bintu bi bimbangamira ku ruhande. Nitwa Kanyamuneza Eme Esther. Nturuki Burundi, ndi umurundikazi. Nkuko nari nsanzwe niga hano amashuri yisumbuye, nari ndarizi ko ari ishuri ryiza, mbona amahirwe yo kwaplayingaho, none nkaba nagiriwe n'amahirwe yo kuronka scholarship. Ni ukuri nanezerewe cyane, sishobora kubivuga, byanezereje cyane. Bizomfasha kwiga n'umwete mwinshi, ndabishyize ku mutima kandi no kwiteza imbere. Ndabashimiye cyane kuba bariyumviriye kuzana iyi gahunda yo gushyiraho amascholarship kugira ngo bafashe ababyeyi bacu na twebwe abana kugira ngo tubashe kwiga neza, kandi binatuma n'abandi bari inyuma yacu bagira umwete wo kwiga bashyizemo imbaraga. Narayumva nk'ishuri ryiza kigisha neza kandi rizwi mu gihugu. Maze kuhagera nasanze koko ibyo bavuga ari impamo, ni ukuri. Ni ibintu bishimishije cyane kubona abantu barenga 118 nza ndumo umunyeshuri wa gatatu. Ni ibintu bishimishije cyane. So, kintu nababwira UTB ni university nziza itanga opportunity ku banyeshuri. Nawe mubyeyi wazana umunyeshuri wawe ukirebera ibyiza byawe. Yego, ndashimira ino campus yampaye amahirwe, kandi ndabizeza nashidikanya ko nazabatenguha. Kubona ino scholarship bizagabanyiriza navuga nk'umuruho ababyeyi banjye bakusi, kenshi school fees bayibonera ku gihe. Ndizera ko nazagira imbogamizi mu gukora ibizamini byanjye kuko nzaba mfite uburenganzira bwo kujya gukora nta kibazo mfite. Ababyeyi babo bari babaherekeje mu gusinya amasezerano na kaminuza yo kwishyurwa amafaranga y'ishuri batangaje ko nta kubisa kuri bo gufashwa gutwazwa umutwaro wa minerivare, bityo amafaranga bagombaga kuzarihira abana agiye kubafasha mu bindi bikorwa by'iterambere ryabo n'iry'imiryango. Rwose nishimye cyane, byandenze, bizanyorohereza na cyane cyane ko hano mfite n'abana babiri. Urumva byari kuzamvuna ariko kuko bizanyorohereza, ni ukuvuga tuzasigara twishyurira umwe, uyundi nawe bibe byoroshye nyine umutwaro ubugabanutse. Ijambo ryawe kuri iyi kaminuza ni irihe? Icyo wababwira? Iyi kaminuza nayikunze ntaranazana n'abana hano, bitewe n'amakuru nagiye numva, amahirwe bagenda bategurira abana. Ahari wenda ntanze nk'urugero kugira ngo byumvikane neza, hari igihe abana babona opportunity zo kujya muri Qatar, kujya muri Dubai. Ikindi kandi na abana benshi barangije hano ntabwo bakunze no kubura akazi. Hanze usanga abantu babifuza bitewe n'ubumenyi bahakura. Byakiriye neza cyane, ndanezerewe kubera ko hano hanze buri wese arabizi yuko kwishyura amafaranga y'ishuri bigora. Kuba rero ngize amahirwe yuko campus imwishyuriye ni ibintu by'agaciro cyane, kuko mu mafaranga nari gusohora murihira hari ikindi nzayakoresha. UTB n'ubuyobozi bwayo ndabashimye cyane. Iyi gahunda bashyizeho yo kurihira abana amafaranga y'ishuri ni ibintu by'agaciro. Umuyobozi wa kaminuza ya UTB Professor Simeon Wela ashimira aba banyeshuri bitwaye neza mu bizamini byabahijije amahirwe yo kwishyurwa amafaranga y'ishuri, ndetse agashimira ababyeyi babo babafashe ndetse bakanababa hafi muri ibi bizamini, aho yatangaje ko iki gikorwa impamvu yacyo ari ugushishikariza abandi bana bakiri inyuma gukora cyane baharanira ko nabo bazagira aya mahirwe. Muri ubu buryo turifuza kuzamura no guteza imbere abanyeshuri baratsinze neza muri iki shuri ryacu rya UTB, ndetse kandi bikanatera imbaraga abandi banyeshuri by'umwihariko abari kubibona, ku buryo nabo bashobora kuvuga bati umwaka utaha natwe dushobora kuba twagira aya mahirwe. Turashimira rero by'umwihariko aba ngaba batsinze, ndetse kandi tukanashimira ababyeyi babaye hafi
aya ni amahirwe akomeye ku babyeyi. It is a great help to parents. Ibizamini bihabwa abanyeshuri bashaka kurihirwa amafaranga y'ishuri na kaminuza ya UTB ibyo uyu mwaka byitabiriwe n'abanyeshuri 118 barushanwaga mu kizamini cya mbere aho cyatsinzwe n'abagera kuri 29 bongiye gukora ikindi kizamini kiza gutsindwa n'aba batandatu bahawe izi buruse iki gikorwa kikaba gikorwa buri mwaka ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV I Kigali.